turabana be abashaka nibaze. Ineza yawe nyinshi n'uburinzi bwawe butangaje na gahunda yawe idakomwa imbere yemeye ko duterana uyu munsi ngo twigaye amagambo tumaze kumva, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko kabakabye imitima mwene data haguruka akitanga agatanga ubuhamya, natwe kandi mu mitima yacu turamurikiwe, n'abandi hari ingamba bafite muri bo, twese udushoboze kugera ku gikwiriye, tubishimira izina ryawe. Amagambo yawe tugiye gukomeza twiga, ukingurire intekerezo zacu kuyakira, kandi umwuka wawe wera ayaharature mu ntekerezo zacu, atubere urwibutso n'integuza, kugira ngo nugaruka twe kuzakorwa n'isoni. Kwinubane natwe kandi abateranye bose uyu munsi bashaka mu maso hawe, uduhere umugisha n'imbaraga hamwe, mu izina rya Yesu umwami wacu. Reka dukomeze twiga andi magambo make kuko byavuzwe, ntabwo dufite gahunda yo kurambanya, ariko ntekereze ko abakurikiye icyigisho kirangiye wabashyira ku rubuga nabo ngo barengere impamvu yatumye baba abagorozi, na seminere bayikore, nabo bafite ibyo bakuye ahangaha bungutse, twavuga ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kugwa kw'iri dini ntabwo ntawabisubiramo ngo abimare, ni byinshi cyane. Hariho naho bigera bandika iriya ndongozi, kibazo tesa aha hantu bahanditse koko mu mitima yabo, cyangwa bajya bahasoma bagataruka, cyangwa barahagera nabyo bakabitekerezaho. Sinzi mpereza ya ndongozi kara aho ngaho iriya muri iyi ndongozi paje ya 214, ntabwo ari byo nshaka gusubiramo, ariko hari ahanditse ijambo havuga ku bijyanye n'ubukwe, gushyingira. Baranditse kuri 214, bavuga yuko pastor wabyerejwe cyangwa undi wabiherewe uburenganzira niwe ushobora kuyobora umuhango wo gushyingira. Nta mukuru w'itorero rero ushobora gufasha muri uwo muhango, keretse iyo bibaye ngombwa akabiherwa uburenganzira n'ubuyobozi bukuru bw'itorero. Aho yenda sibo mfite ikibazo cyane, ahubwo hepfo haranditse ngo hari ibihe bimwe aho pasitoro abona ko abantu runaka badakwiriye gushyingirwa, igihe umutima nama wa pasitoro umubuza kubashyingira. Ngo ntago ari ibyanditswe, si ingeso mbi zabonetse, si ibindi, ahubwo ni umutima nama wande wa pasitoro ukabona bidakwiriye. Hepfo haranditse ngo icyo gihe bituma bari gushyingirwa bumva ko batereranywe, ariko umukuru w'itorero nta burenganzira afite bwo kubashyingira. Iyo pastor ahashyize full stop mu mutima nama ukaba umubujije kubashyingira, ngo ubwo yabigenje bite? Biba birangiriye aho ngaho. Niho navugaga nti iyo ugisomye uravuga utese koko bwa buhumyi bwahanuwe bubaho kugeza igihe umuntu asoma yandika ibintu n'umuporoso ukangutse, umugaturika we ajya kira habona kanavuga ati ibintu byanditse kubera iyi mpamvu niko mbyumva, ariko igihe kirageze kugira ngo abantu bakanguke. Nicyo gituma nibi byose byigishwa kugira ngo umuntu wese agira ko yatoramo. Ikindi yenda kijyanye n'ibyo tugiye kwiga mu mwanya mutoya, ndashaka ko twigana ijambo rivuga ngo gusa n'ubugorozi no kubwamamaza. Gusa niki n'ubugorozi kandi ukabwamamaza. Ubugorozi ni ngombwa, ubugorozi bwarahanuwe, ubugorozi buriho, kandi ibyo bugorora birahari, ku buryo ntekereza ko dufite ikivi kinini cyane cyane, ibyavuzwe n'ibitavuzwe. Ariko nanone dukeneye icy'Imana yatuvuzeho ko tukwiriye gusa n'ubutumwa twamamaza. Ubugorozi twabonye ko bugorora amahame, bukagorora n'iki n'ingeso, kandi ingeso nazo zaragoramye. Ingeso twavukanye
izo twarerewemo n'izo tugenda twandura mu minsi y'imperuka. Mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 27, reka dusome imirongo nk'itatu maze mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa 27 n'umurongo uzwi dushaka kongera gutekerereza hamwe. Haranditse ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo, kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumva ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe, muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza. Icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwande bwa Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Kristo hari abantu batajya bumva neza ko ari ubugorozi, ariko nagira ngo karaha ubu nshakira ya magambo yigize hafi. Umuntu wabaye umugorozi akaba n'umuprotestant, umuhakanyi uhakana inyigisho z'ibinyoma, uwa mbere ni Yesu. Iyo byanditswe ngo ubutumwa bwiza bwa Kristo, aba ari ubugorozi bugenje bute buvuzwe, kuko Yesu yaje aje kugorora iby'idini y'abayuda yagenje ite yagoretse, ibyakuwe mu mwanya wabyo. Noneho atangiye uwo murimo yerekana nuko ingeso z'abakirirwa butumwa zisabwa kumera. Ndabona yayabonye bwangu, reka ababwira aho yanditse kandi ayasome. Aya magambo nta gitabo cyayo kirasohoka, cyo kuzaboneka mu rwibutso n'integuza rwo ku tariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1886, kuko cyari ikinyamakuru kigiye cyo yabagaho, biri mu buryo bw'inyandiko zishobora kuboneka uzihererekanije mu mashini. Uretse no ku mashini nabwo hari ibindi bitabo byishobora gusanga byanditswemo nk'uko musanzwe mubona mu bindi bitabo. Amagambo aravuga ati, Christ was a Protestant. Yesu Kristo yari umuporoso. He protested against the form worship of the Jewish nation. Yahakanye imihango yo gusenga y'ishyanga ry'abayuda, who rejected the counsel of God against themselves. Bo banze inama z'Imana bo ubwabo bakabyanga. He told them that they taught the doctrines and commandment of men. Yababwiye kuko inyigisho biyigisha ari amategeko y'abantu, and that they were pretenders and hypocrites. Kandi ababwira kuko ari indyarya ndetse n'indi manganya. Like what sparkles, they were beautiful without. Nk'ibituro bisizingwa bari bafite ubwiza bw'inyuma gusa, but within full impurity and corruption. Ariko imbere buzuye gukiranirwa no kwandura. The reformers date back to Christ and the apostles. Abagorozi batangirira, intangiriro y'abagorozi ni kuri Kristo n'intumwa ze. Ni abagorozi batangirira. They come out and separate themselves from religion of forms and ceremony. Barasohotse batandukana n'amadini y'imihango ndetse n'imigenzo. Ngo bagenje bate? Barasohotse baratandukana bo ubwabo n'amadini y'imihango n'imigenzo. Luther and his followers did not invent the reformed religion. Martin Luther n'abamukurikiye ntabwo bahimbye idini ry'ubugorozi. They simply accepted it as presented by Christ and the apostles. Bahubwo bakiriye ijambo ry'Imana nk'uko urakoze cyane. Ahubwo baryakiriye iryo dini uko ryari riri, uko ryashyizweho na Kristo ndetse n'intumwa ze. The Bible is presented to us as a sufficient guide. Bibiliya twayihawe nk'umuyobozi uhagije. Naho nsoreje. Murakoze cyane. Icyo yenda nashakaga muri aya magambo gikomeye ni uko ubutumwa bwiza bwa Yesu ari ubugorozi, kuko niwe wabutangije kandi arabudusigira. Muri iki gitabo bita Evangelize page 474 handitsemo ijambo rivuga ngo il nous faut prêcher la vérité, prier pour sa diffusion et la vivre. Inshingano yacu ni ukubwiriza ukuri, tugasengera kugira ngo uko kuri gukwirakwire kandi tugasanako. Yenda kubera wa mwanya muto dushaka gukoresha, ndashaka ngo mbabwire iki kintu. Imana yahamagaye abisirayeli ngo bameze ishaka kubakora mu ikintu, ngo maze cya kintu kiyihombera mu maboko. Yeremiya 18 harimo ijambo
nshaka ko twitaho. Yeremiya igice cya 18 ku murongo wa mbere handitse iri jambo rivuga ngo ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti, haguruka umanuke ujye mu nzu y'umubumbyi, niho nzakumvishiriza amagambo yanjye. Nuko ndamanuka njya mu nzu y'umubumbyi, ndebye mbona ahakorera umurimo we ku ruziga. Nuko ikibindi yabumbaga mu ibumba gihombera mu ntoke z'umubumbyi. Ku babumbye cyangwa bagaturana n'ababumbyi, guhombera mu ntoke bisobanuye ngo nukugira kirameneka, kirahombana, arekeraho maze aribumbisha ikindi kibindi kimeze uko ashaka. Rya bumba yari afite, nimusoma kino gitekerezo, hari ukuntu Imana yashakaga uko Isirayeli isa, uko yamera, uko yamera mu ngeso, uko yayikorera, cya kibumbano kiyihombera mu maboko. Ariko ntiyarekeraho, ntiyacogora, ahubwo rya bumba irongera Imana iribumbamo ikindi kibumbano kimeze uko Imana igenza ite shaka. Niho yatoranije intumwa, ishyiraho itorero ry'intumwa kugira ngo ribwirize, ryongera rikora risa nk'uko Isirayeli yagombaga gusa. Aha niho ubutumwa bwiza butubwira ko Imana yahamagaye Abadiventiste hari ukuntu yashakaga ko basa, ngo yashakaga ko baba umucyo mu mahanga yose, ikabikoreza amategeko y'Imana, bakabwiriza ubutumwa buheruka, bakaba abantu birinda, bakigisha isi uko yakwirinda nuko yareka kononekara, kandi bakagira itandukaniro hagati y'umucyo n'umwijima. Ibyo bimaze kuyihombera mu maboko y'ubwayo, iravuga ngo itorero riretse umugaba waryo ari we Yesu Kristo risubiye hehe? Mu Egiputa ribyishakiye. Umurimo w'umukristo page 49. Ariko muri iki gitabo yenda muraza gusoma page mwitonze, cyitwa intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza, page 577. Hari igifaransa bajya bakoresha nkumva gisobanutse cyane ku muntu ushaka gukurikirana. Iby'Imana yashakaga ku Isirayeli navuga ngo byarayipfubanye, mu yandi magambo byaranze. Bimaze kwanga, ibona iryo bumbi itaripfusha ubusa, ahubwo ishaka kubikoramo ikindi, itagiye kongera gusubira mu nganzo, ahubwo rya bumba kongera kuribumbamo ikindi kibumbano. Byari bigenze bite rero? Bakoresheje ijambo rivuga ngo uhereye kuri 576, le peuple de Dieu désorienté. Igifaransa kivuga ngo désorienté no kuvuga ngo iki? Gutiki icyerekezo. No umuntu wajyaga iburasirazuba yarangiza akareba hehe? Ubwoko bw'Imana yabubonye butaye iki icyerekezo. Mu buhe buryo rero? C'est la conformité au monde qui fait que notre peuple perd ses repères. Aravuga ati kwishushanya n'isi nibyo byatumye ubwoko bwacu bwononekara, buzimiza ibimenyetso by'inzira, kononekara biri hepfo. Kwishushanya n'isi byatumye ubwoko bwacu buzimiza ibimenyetso by'inzira. La perversion des beaux principes n'est pas produite instantanément. Ngo uko kono guhindanya amahame meza yera ntabwo ari ibintu byaje gitunguro ngo bikorerwe icyarimwe. L'ange du Seigneur m'a présenté cette question sous une forme imagée. Marayika w'Uwiteka yabinyeretse mu ishusho isa n'ishushanijwe. Il me semblait qu'un voleur s'avançait furtivement de plus en plus près, priva peu à peu, mais sûrement l'œuvre de Dieu de son identité, en conduisant nos frères à se conformer aux pratiques du monde. Marayika yanyeretse ko ikintu gisa n'umujura waje bwombo ariko aryegera ngo kandi buhoro buhoro ngo kugeza ubwo umurimo w'Imana yawatse identité ibiwuranga, ngo maze atuma bene data bishushanya n'isi. L'esprit de Rome a pris place qui de droit appartient à Dieu. Yendi niryo nashakaga cyane, ngo byatumye bene data ngo biha uburenganzira bwari uburenganzira bw'Imana yonyine. Ikintu cyakagombye gukorwa n'Imana cyakwimana, ahubwo gihabwa iki? Umuntu ufata umwanzuro. None ngo ibi byatumye itorero
ry'abadivantiste kugira ngo yenda muryumve neza ko ari ryo riri kuvugwa nibyo bikurikiyeho baravuze ngo les devoirs des adventistes du 7e jour. Certains de ceux qui prétendent être loyaux à l'égard de la loi de Dieu se sont écartés de la foi et ont humilié son peuple jusque dans la poussière. Aravuze ngo bamwe mu bavuga yuko ari ingirakamaro cyangwa bakiranukira amategeko y'Imana bitandukanije no kwizera no maze itorero ry'Imana ubwoko bw'Imana babucisha bugufi kugeza igihe bugera mu mukungugu. Kugera mu mukungugu nuko uko umudivantiste yagomba guhagarara atari ko yahagaze noneho ahinduka urukozasoni aragenda arononekara noneho bituma itorero ry'Imana ngo risigara ngo rimeze nk'ikibindi gisekwa na bose. Noneho bituma Imana ihagurutsa ubugorozi. Kuba yarabuhagurukije rero hari ibyidushakaho. Irashaka bwa mbere kubwo butumwa dusa nabwo kandi kwemera gusa nabwo nuko twemera twebwe Imana ikatubumba. Ubwo bari abayihombeye mu biganza ntibabumbwe ngo twebweho Imana irashaka kutubumba muri ubu buryo. Ministère de la Guérison cyangwa umurimo w'ubuvuzi page 407 reka abariho dusoma twihuta 407 haranditse ngo umubumbyi ajya afata ibumba la façonne la pétrit la travaille à sa guise. Umubumbyi ajya afata ibumba yarangiza kariponda yarangiza karivanga-vanga ngo akarihindura uko ashaka. Puis après quelque temps lorsqu'il est parfaitement malléable il en fait un vase qu'il polit autour, sèche au soleil et met au four. Iyo amaze kubona iryo bumba ryoroshye ku rugero ashaka ajya rizunguza akarikaraga yarangiza akaritara ku izuba nyuma akaryotsa. Et ce vase devient l'ustensile que nous employons. Noneho rya bumba rikavamwe igikoresho twebwe dukoresha. Ubwo ari byo batekamo, ari byo abantu bakoresha kikaba igikoresho gikomeye. C'est ainsi que le grand ouvrier veut nous modérer. Uko niko umukozi mukuru ari we Mana ashaka kutugenza. Il faut que nous soyons entre ses mains, c'est que l'argile entre c'est que l'argile entre serre du potier. Natwe dukwiriye kuba ibumba koroha tukaba nk'uko ibumba rimera mu biganza by'iki y'umubumba. Twemeye ubutumwa natwe ngo dufite ubwo butunzi mu nzabya zimeze nk'iki nk'ibumba. Ubu bugorozi twarabwemeye ariko uko twavutse bamwe turi abanyaburakari abandi tuvoma hafi abandi dufite irari ry'ibyisi abandi dukeneye kwambara nabi abandi dufite kwangana. Izo ngeso zose Imana irashaka kutubumba ngo duse niki n'ubugorozi. Ngo birasaba ibintu bitatu ngira ngo nihute. Icyo usabwa kugira ngo winjire mu bugorozi use nabwo kandi ubwamamaze ni ibintu bitatu. Ngo birasaba ko wihana ukabinyangamugayo. Biragusaba urukundo ukarusabira kugira ngo rubi imbuto igutewemo. Utarobanura ku butoni ugakunda ikiremwa muntu kandi ugakabakabwa. Ngo icya gatatu ukaba umuntu w'umunyamwete. Ubwo wamaze kumenya ubugorozi biragusaba kugira iki? Umwete. Umwete ukabwamamaza mu mpano yawe, mu bushobozi bwawe, mu bumenyi bwawe, ntube ikigwari, ntube umunebwe, ahubwo ugakoresha umwete. Niba uri umubyeyi, niba uri umukobwa, niba uri umunyeshuri, ibyo wamenye urimwo umwenda w'abatagenje bate atabizi. Kandi kwemera ukukuri ni intambwe nziza cyane ariko ntibihagije. Birasaba ko imico yacu igenza ite ihinduka tukabinyangamugayo. Umuntu akaba yakwiyambaza akaba yakwiringira akaba yagutuma akaba yamenya ati uyu ni umugaragu w'Imana ni umuntu w'Imana kandi ntiyiringire ikirimo ubusa. Noneho ukagira rwa rukundo. Nongera mbisubiremo ni ukwihana kugira ngo Imana iduhindure inyangamugayo twemere itubumbe. Ubwo ibumba rya mbere ryayihombeye mu maboko none iryo bumba ngo irashaka kongera kuricongamo abagabo n'abagore bazahagarara mu isi ntibanduze. Twaze tubisoma mu gitondo ngo hakenewe ba Paulo ngo bajya bagira urukundo nk'urw'abana batoya ngo bari kumwe nabo bizera kimwe ngo ariko bagera igihe cyo kurengera amahame ngo bagahagarara bashikamye nk'urutare. Reka rero natwe
ubwo turi muri iki gihe gikomeye cyane. Itorero ryitwaga iry'Imana rikaba ryaramaze guta ibimenyetso, rikaba ryaramaze guta icyerekezo, rikaba rihombeye mu biganza bya nyiraryo, ariko agashaka kongera kubumba abahungu n'abakobwa. Nicyo gituma yaduhaye uyu mucyo wose kugira ngo njyewe namwe tuwige uko bukeye n'uko bwije. Hari igihe Imana yashatse kugira ngo twige nta ruyombo, nta rusaku, nta muvundo, noneho umuntu amenye ibyo yizera kugira ngo Imana imuhe gusa nabyo. Ibyo njye namwe ntabwo twabyishoboza, ahubwo dukeneye imbaraga ikomeye cyane. Tugiye gusoma tunihutira gusoza kuko twashatse gufata akanya gatoya. Aha muri Timoteyo hari ijambo nakwifuriza umuntu wese uri aha ngaha. Imana ikeneye kutubumba, ariko kuko twebwe tutari ibumba risanzwe. Ibumba ntabwo rijya ribumbwa rifite uruhare, ntiritekereza, ntirifata imyanzuro, ariko twebwe turi amabumba atekereza. Turi ibumba rishobora kwanga, murabyemera? Twebwe turi ibumba ryakwemera cyangwa rikanga. Niyo mpamvu umwanditsi yavuze ngo dukwiriye gucecekera mu biganza by'Imana nk'uko ibumba ricecekera mu maboko y'umubumbyi. Noneho reka dusome mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 2 umurongo wa 20. Mu nzu y'inyumba ntihabamwo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro naho ibindi babikoresha ibiteye isoni. Nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa icyubahiro, cyejejwe kikagirira nyiracyo umumaro, kandi cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Mu nzu y'inyumba ntabwo habamo ibintu by'icyubahiro gusa, hajya habamo n'ibindi byo gukoresha iby'isoni nkeya. Ariko twebweho ngo nubwo habamo iby'ibumba, ngo Imana irashaka yuko twebwe twiyeza, tukagira ubushake bwo kwemera kuba mu maboko y'Imana. None reka tubumbamwe ibikoresho bizayihesha icyubahiro. Reka Imana ifashe umuntu wese uri aha ngaha ngo yemere korohera mu biganza by'Imana, imuhindura igikoresho gisa n'ubugorozi cyo gukwiranya ubugorozi mu isi, ngo Yesu nagaruka tuzahabwa ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu.